Nitwa Colonel Nyirasafari Seraphine, nkaba ndi umuyobozi w'ishami rishinzwe guhuza ibikorwa bya gisirikare n'ibya gisivile. Tukaba dushinzwe nanone guteza imbere ihame ry'uburinganire mu ngabo z'u Rwanda. Iryo shami rikaba riri muri departement ya 9 cyangwa se mu ndimi z'amahanga G9 department. Colonel Seraphine avuga ko mu mabyiruka ye yabonaga umuryango nyarwanda utarumva neza ko abagore cyangwa se abakobwa bashobora gukora imirimo nk'iy'abasaza babo. Ibyo ngo byamuteye kwiga ashyizeho umwete, ari nako aharanira kuzajya mu ngabo z'u Rwanda. Nyuma y'iminsi 2 gusa arangije amashuri yisumbuye, yahise atangira imyitozo imutegura kuzaba umusirikare. Ahamya ko yarangije imyitozo yabaye umunyarwandakazi mushya. Colonel Nyirasafari Seraphine kandi avuga ko kuba umusirikare ari ishema ku bagore bafatanya n'abasaza babo kurinda umutekano n'ubusugire bw'igihugu. Avuga kandi ko umusirikare wese agomba kurangwa n'ikinyabupfura no kumvira. Ashishikariza abakiri bato gutinyuka bakaba bakwinjira mu ngabo z'u Rwanda mu gihe babyiyumvamo. Kuri ubu Colonel Nyirasafari Seraphine yishimira iterambere ridafite uwo riheza u Rwanda rugezeho. Anashima kandi iterambere ry'abanyarwandakazi bari muri RDF kuko ngo basanga no mu nzego zose no mu myanya ifata ibyemezo. Nk'umunyarwandakazi umaze kugira inararibonye mu kazi, akaba umubyeyi mu muryango, anenga ingeso mbi n'imyitwarire bya bamwe mu bakiri bato kuri ubu bakoresha nabi imbuga nkoranyambaga, bakishora mu biyobyabwenge, ubusambanyi n'ibindi bibangiza. Yabasabye kuzibukira ikibi kuko ngo igihugu gikeneye imbaraga z'abakiri bato kandi bazima badafite ubusembwa. Umuvugizi wungirije w'ingabo z'u Rwanda, Lieutenant Colonel Simon Kabera, avuga ko Colonel Nyirasafari Seraphine akwiye kubera urugero rwiza abakiri bato binjira mu ngabo z'u Rwanda, kuko yagaragaje ko icyo ukunda gishoboka. Kugira ngo umuntu ahabwe inshingano zo kuba umuyobozi ku rwego rwa Colonel, nuko imyitwarire yiwe iba irindakemwa. Nka RDF rero twubakiye ku ndangagaciro, ukunda igihugu, gukora kinyamwuga, discipline, kubahiriza uburenganzira bwa kiremwamuntu. Kubona rero abakobwa bahabwa inshingano kandi uruhare rwabo ni urw'agaciro umutekano w'igihugu. Rero kongera umubare wabo mu ngabo z'igihugu ni ikintu cy'ingenzi, kandi ibyo biri mu ntego za RDF mu kubahiriza ihame ry'uburinganire bijyanye no kuzamura imyumvire y'abanyarwanda, iyo kumva ko abakobwa nabo bashoboye kandi bashobora gukora imirimo nk'iy'abagabo. Colonel Seraphine ni umwe mu bagore bagize 7.5% by'abanyarwandakazi bari mu ngabo z'u Rwanda. Akaba kandi mu bagore 8 bafite ipeti rya Colonel mu gisirikare cy'u Rwanda RDF. Ni umubyeyi ufite umugabo n'abana. Uwitonde Providence Shadia i Kigali. Tubaye ikaze mu gice cya kabiri cy'ikiganiro cyacu. Turacyari kumwe na Colonel Nyirasafari Seraphine. Tubaye ikaze nanone muri iki gice aho tugiye kuganira mu buryo burambuye. Twinjira mu kiganiro cyacu, twagize amatsiko yo kumenya muri urumwe mu bagore bafite inshingano zitari ntoya kugera kuri ranka ya Colonel. Ntago ari ibintu byoroshye, ariko byatumye dushaka kumenya duhereye hasi niki cyabateye ishyaka ryo kwinjira mu gisirikare cy'u Rwanda. Ishyaka naritewe n'umuryango mvukamo, tuvuka turi abana 5, abakobwa 3 ari twe bakuru, ndetse n'abahererezi abahungu 2. Rero mu gukura kwanjye menye ubwenge, umubyeyi umwe mu babyeyi banjye ntago yishimiraga ko habanje abakobwa. Yabonaga ko umukobwa ari umuntu ukora imirimo yo mu rugo, imirimo yo mu gikari, ko nta kandi kamaro. Bityo rero byanteye ishyaka cyangwa se bintera umuhati wo kugira ngo nengera amahirwe nkiga, nzakore umurimo ukomeye
ku buryo azabona koko umukobwa ari uw'agaciro. Muri urwo rwego rero nahisemo umurimo wa gisirikare, ndetse nkirangiza amashuri yisumbuye nyuma y'iminsi 2 gusa nahise njya mu gisirikare. Nicyo cyabinteye. Ugeze mu gisirikare rero urahageze, warabisabye barakwakira, mugani wawe nyuma y'iminsi 2 uhita winjira mu gisirikare cy'u Rwanda, ariko ugendeye ku matsiko wari ufite kuva mu buto bwawe, niki cyagutunguye? Ngira ngo kuva ku munsi wa mbere ninjiye mu gisirikare ngahabwa amahugurwa ahindura, akavana umusivili agahinduka umusirikare, hari ikintu gikomeye cyantangaje, kuko mu gusoza amahugurwa navuga ko nari nabaye undi muntu wa kabiri ugereranyije n'uwo nari ndiwe nza mu gisirikare. Aho nsoza amahugurwa yanjye numvaga mu maraso yanjye nabaye uw'igihugu koko, ntakiri uwanjye ngo nigenge. Aho mu by'ukuri iyo wahindutse umusirikare, akazi kose uhawe, aho ugahawe ubyakira utyo ukagakora. Nk'abanyarwandakazi rero muri uyu mwuga kandi mwuzuza inshingano uko muzihawe nk'uko wari ubivuze, niki kibashimisha iyo muri izi nshingano zo kurinda ubusugire bw'igihugu? Nk'abadamu b'abasirikare cyangwa se n'abakobwa, biratunezeza cyane kubwo gutanga umusanzu wacu mu kubaka igihugu, cyane cyane by'umwihariko mu rwego rw'umutekano, kimwe na bagenzi bacu b'abagabo. Nk'umunyarwandakazi rero uri muri uyu mwuga wumazemo igihe, ubona umunyarwandakazi uje muri aka kazi ugendeye ku myaka wari ukamazemo nk'uko nari mbivuze, ari iki cyamufasha gukura mu nshingano, tunabijyanisha n'ubutumwa ugenera abakobwa bakiri bato bifuza kwinjira mu ngabo z'u Rwanda? Kugira ngo winjire muri aka kazi ka gisirikare ukarambemo ndetse unatera imbere, hari ibigomba kukuranga. Icya mbere ni discipline, igomba kurangwamo indangagaciro ziranga umusirikare wa RDF kuko yazitojwe. Ikindi, uwo mwana mutoya winjiye mu gisirikare akagomba gutinyuka, akizera ko azabishobora, cyane ko aba tureberaho nk'abakuru be. Ikindi kandi agomba guharanira kuguma yiyungura ubwenge, ni ukuvuga gukora amakosi atandukanye ku rwego runaka aba agezeho, agaharanira gukorana n'abandi nk'uko ubuyobozi bwacu bushyigikira gukorera hamwe. Nicyo cyonyine cyamufasha kugira ngo arambe mu gisirikare ndetse anatere imbere. Uri umubyeyi, uri umusirikare, uri n'umunyarwanda, ariko se izo nshingano zose uzihuza ute n'inshingano z'umuryango, cyane ko nyuma yo kuba uri umusirikare hari aho utaha, hari aho bakwita umubyeyi, hari aho bakubwira ngo ibi birabura mu rugo cyangwa se turagukeneye? Uhuza gute inshingano ufite nka Koloneli Nyirasafari ubarizwa mu muryango mugari wa RDF ariko ukaba n'umubyeyi mu rugo? Izo nshingano zombi ziraremereye, yaba ari inshingano z'akazi, yaba ndetse n'inshingano z'urugo, zombi uziteranyije zigahurira ku muntu umwe. Ni inshingano zikomeye, zisaba ubwitange buremereye, zisaba imbaraga nyinshi. Mvuze nko mu kazi kanjye ngomba kukuzuza uko bikwiriye, kandi nagera no mu rugo nanone, yaba ari uwo twashakanye, yaba ndetse n'abana twabyaranye, bose bakambonamo nka mutima w'urugo, ugomba kuba nsubiza ibibazo byose bafite, nabo bakabaho batekanye. Nta kindi rero cyabinshoboza uretse kwicara ngapanga umwanya kuri buri nshingano, buri nshingano nkayigenera umwanya, bityo ntihagire n'imwe iburiramo, buri nshingano nkayigenera. Mu bijyanye rero n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, iki ushimira RDF, cyane ko nk'uko wabitubwiye mu nshingano ufite harimo n'iyubahirizwa ry'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye hano mu kazi?
Ndashimira RDF ko byonyine mu itangazo iyo bakeneye abinjira mu gisirikare, yaba umusore cyangwa inkumi barabahamagara, uwujuje ibyangombwa wese arakirwa. Kandi nkongera ngashimira RDF ko yashyizeho ibiro bishinzwe gukurikirana cyangwa se guteza imbere ihame ry'uburinganire mu ngabo z'u Rwanda. Ibyo biro bikaba bishinzwe gutanga amahugurwa cyangwa se kwigisha abasirikare, ndetse hatibagiranye n'imiryango yabo, kurwanya ndetse no gukumira ihohoterwa iryo ari ryo ryose rishingiye ku gitsina. Ikindi nakongeraho ni uko iyo urebye abagore cyangwa abakobwa mu gisirikare bari mu nzego zose, ndetse tukaba turimo nk'abayobozi mu nzego zitandukanye. Ngo uri umwe mu basirikare binjiye mu gisirikare cy'u Rwanda, umubare w'abakobwa ukiri mutoya, ariko wenda n'urugero nko kuri pass out, iyo wicaye hahandi hejuru ukabona mu karasisi kari gukorwa harimo amajwi y'abakobwa n'ay'abahungu batari bakeya, ukagendera nyine no kuba waraje muri icyo gisirikare ufite inyota yo kubona abandi bana b'abakobwa, ukabona biri kugenda bigerwaho, wiyumva gute? Numva nishimye cyane kuko mu gihe cyanjye twari bake cyane, ariko ubu ngubu kubona mbona umubare ko wiyongereye, ibintu binezeza rwose, bikankora ku mutima. Murakoze. Ni ibintu bikunezeza, ariko noneho mu myaka iri imbere haracyari urugendo, ariko n'uruhe rwego wifuza kubonaho abana b'abakobwa binjira mu ngabo z'u Rwanda? Mu myaka iri imbere birumvikana ko umubare ntabwo ari munini cyane nk'uw'abagabo, ariko icyifuzo cyanjye ni uko umubare wakomeza kwiyongera, ndetse atari no kwiyongera gusa, nabo bagakomeza gushishikarira kongera ubumenyi, bityo imibare ikiyongera ariko n'ubumenyi buzamuka. Murakoze. Turimo kugana ku musozo w'ikiganiro cyacu, ariko sindi niba ukurikirana iby'imbuga nkoranyambaga muri iyi minsi. Mu rubyiruko haravugwa ubusinzi, ibiyobyabwenge, ubusambanyi, gukoresha nabi imbuga nkoranyambaga n'ibindi bitandukanye bitabubahisha nk'abanyarwanda bafite igihugu, bafite ubuzima, bafite n'iterambere imbere yabo. N'ubuhe butumwa uha abakiri bato, tugendeye kuri ibyo bintu byose cyangwa se n'ibindi tutavuze bihari bishobora kubabuza kugera ku iterambere? Kandi wigeze kubivugaho ko kugira ngo ube umusirikare mwiza bisaba disipurine, ariko binajyana no kuba umunyarwanda mwiza bisaba disipurine. Murakoze. Ngira ngo urubyiruko muri rusange ndarushishikariza gutera umugongo, yaba ari kunywa inzoga bakabizibukira, kunywa itabi, ibyo biyobyabwenge bakabitera umugongo burundu, yaba ari ugukoresha imbuga nkoranyambaga bakagiramo ubushishozi, kuko amakuru atangwaho siko yose aba ari mazima, bakamenya kubishishozamo uko bagomba kubyitwaramo neza, ndetse n'izindi ngeso zose tutavuze zose bakazizibukira, baharanira icyabateza imbere, baharanira ejo heza hazaza, kuko nibo bayobozi b'ejo. Tugeze ku musozo w'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, ariko dushimire cyane Colonel Nyirasafari Seraphine watanze impanuro z'icyo bisaba kugira ngo umuntu abe umunyarwanda mwiza, yitinyuke kandi agere ku iterambere yifuza. Yabivuze ko yinjira mu gisirikare cy'u Rwanda hari icyo byamusabye, kugaragaza ko umukobwa niyo yaba adashyigikiwe, wafite ishyaka, ashobora kugera ku iterambere. Yageneye kandi ubutumwa abakiri bato bujyanye n'imyitwarire bagomba kugira ibafasha kugera ku iterambere rirambye, bafite ubuzima bwiza kuko bafite igihugu cyiza. Colonel, turabashimiye cyane. Murakoze cyane.